Yewe nawe, kuva kera agiye mfite impano kuguruka. So ni mukecuru wacu, sinzi ko yari umurozi. Se ko nta kintu ushoboye nkawe ugiye? Se nyokuru ntabwo yari umurozi? Yamaze ko ari wowe wari umurozi, ni wowe wari umurozi. Oya, neze ko kazima nabonaga yajya muri basi akazamuka mu kirere, siko kaya gashimwe kananira gukorera jyewe. Wewe wabibasha, nzani basa ndebe ko ubikora. Muri basi? Imete. Nshobora kuba ntabikora. Ntacyo ushoboye, ugiye ujya he? Kandi abantu bamupinga abantu zahabu ndayizana. Tubana sinkuzi. Wowe wambona se? Ni ryari nakubona? Ubu ntabwo uri Ubu uno munsi kugaragara. ndaza kwiyereka muri televiziyo, uzambona ari mu rundi wa mbere watangiye kuzamuka mu kirere, bagiye gutanga agashimwe kantushe gusa. Urigaragaza ute? Bagira ibintu. Waroze nde? Waroze ryari? Yewe, wowe ujya nyine ushobora kugenda nkigira nk'umuntu bizi nanabizi. Nyine akamenya ko utabizi. Urigira umuntu ubizi ute kandi utabizi? Wowe urabona ubashije iki? Kandi uzambwira ngo nsomya kuri byeri amafaranga bampaye. Wowe wakoze iki? Bagwemba baba bakoze iki? Sawa. Nzambwira ngo nsomya kuri byeri. Ahubwo yihe? ndagira ka gataro twahora dushiraho ubugari karihe? Akahe gataro? Urakambaza arakwambikisha. Ushobora kuba utazanuka ari, ariko nka sister wanjye nkunda ukaba wakambije, njye nicareho abantu barebe bumire. Ndabizi urazanuka ari. Yembike by'abarozi. Rero ugiye kwemerera ikintu kimwe, ndakwemerera ituke unyereke agataro kari. Ntabwo nzi iyo kari. Gusa ubu ntibibazo. Ushaka ko kumaza icyo ko kujyana he? Wowe ushoboye? Ko ntabwo ubizi, bicaraho Wowe se wabibasha? Kandi igiye mu marushanwa, dore uyu ngiye mu Aha, marushanwa. Barakugarura utaranинjira wowe bakikubona. Noneho ugiye no kwiyabona bemeza gataro, nza kwicaraho nyine mu muhanda n'inama ndayijyamo ndi bugataro. Ego di, akahe gataro se bundi? Ese wakemera ugakorera amafaranga akundi? Ntako nkwereka. Hajya abarozi uri muri basi, wowe ntabwo wazamuka mu kirere bikunda basi, ntibikunda gataro gusa. Si wowe uri kwiga kuba umurozi, wakabyibwiye. Uri kubyiga, genda maître, ngeza kugenda ndi maître, kuko ni amarushanwa y'abahanga. Ugiye kugerageza ntabyo uzi, kandi nta nubwo uri butsinde. Si ukantu mutera imyaka. Nta Si ukantu mwaku mutera imyaka baguteye. abana. Umwaka warawiteye, warawuvukanye. Wabonye uvutse uri inzobe, mvuka n'igikara kuko wavukanye. Kabimenya nyine ko wari umwaka wa mbere, uwo ni wo mwaka ufite. Ntabwo nzi ukuntu inzobe turi original nako igikara. Ohe. Sasa rero genda kiye, nimugoroba uri buzazanye agashimwe, reka ngende urebe. Genda, uragaruka wavunaguritse ntaribi n'ubu umbwira ngo nkukande. Ese ngo uretse gato mwana, ibintu twisego turabizi. Genda bizi. Urabizi? Jewe. Amazi kari agenda mu ibafu, wowe uragendera mu ibafu twese. Bwa mbere ubonye abantu muri filime bajya muri pasi bakazamuka. Rero ugiye kwapurika ibintu wabonye muri filime. Ibaze ko umuntu yifashe akavuga ngo ngiye gutanga igihembo ku muntu wa mbere uzi kuruka cyangwa se kuzamuka mu kirere. Nta kintu kimubona se? Nta kintu kimuzamuye. Uretse urumva uri Ntabwo bubashe. abantu bahari se? Jewe. Uzi ko ndi kubitekereza ko wanshutse? Ntabwo Ubuse ndi buruke mu kirere gute? Urumva ndi bugendere muri kano gasafuriya gute? Icya mbere ari ukuntu ukontorora umuyaga. Njya mbibona muri filime zimwe z'abawushu, vuga ati ndakontorora balance y'umuyaga. Kuko nibagira gutya mamedita. Komedita. Wamedita wowe. Cyangwa wicara amanga amara kumedita, ukishyiramo ko uri mu kirere, avuga ko n'umuntu yimagina ko yaryamanye n'umuntu baterera amata, birangira wazamutse mu kirere. Ikibazo wimagina mu mutwe, niho mu mutwe niho ugenda wibereye mu kirere, ariko umuntu uri kukureba gutya aba ari kubona ko ucyicaye hasi. Wawe ni ubwa mbere umuntu ujya muri basi akazamuka se mu gataro? Ese urumva uri tayari kugiye kuzamuka mwana? Jewe kiriya gikombe tugomba kugicikana. Wowe nande? Nawe ndetse haza. Ntabwo gusuka agasafuriya ndakagenda mu Ubona muri basi none. Akira. Yende munini uri gatoya ugomba kujya None se icyo kibazo ni kimwe, ndajya mu isafuriya ndi ibitunguru, ndi ibitunguru. Tugende twiteze imbere. Oya, buretse gato bro, buretse gato. Nta kuntu ngewe wambwira ngo igikombe turagitwara ari uko ngurukiye mu gasafuriya, ndi ibinyanya, ndi ibitunguru, ndi ibiki? Kubura mu busa twajya kubona ubusa ko mukanyuza kwa wishimye utanye miliyoni ubimumu ari undi ukuntu bimanaginga balance, ushaka wananywa n'urumogi, ukanywa n'izindi hayi, ukaza kuzamuka atabyuze. Ahubwo tugende. Tugende. Icyo gipine uri bubashe kukizamukiramo? Iyi ntabwo ari ipine, wa mukobwa we. Iyi ni imodoka. Buri wese, buri gasimba n'intuza yayo. Nanjye iyi niyo ntuza yanjye. Ese ubundi mukobwa wowe ibyo birakureba? Twaje mu marushanwa, nudutsinda wihegukane. Yiriwe. Mwiriwe neza. Twiriwe nyine, ntutureba? Ubwo ni mwebwe Hari n'ababuraye. mushoboye, ni mwe muri uyu mudugudu nahisemo. So hagiye kubaho amarushanwa, buri muntu ndazi ko yazanye igikoresho cyiwe. Utumbera akagera kure arahembwa 500,000, uwa kabiri arahembwa 400. Ubwo nyuma yaho ibindi turakurikiza uko ibintu bimeze. Birimo biranyumva? Biri kukumva. Igikurikiyeho, none buri umwe yicare, mwese mwicare, buri umwe ajye azamuka kugira ngo tubikurikirane, tujya tubara aho yageze n'icyerekezo arimo, tubone uko duhemba. Ndagira ngo mwanyumvishe ibyo navuze. Abantu ni bose. Reba hano. Yewe, uzi uburyo banyita? Banyita kibona umwe bigenda ijoro. Kibona umwe ni njyewe, shefu. Winyitize, wikita izina ryanjye. Turashize none. Mwigaragaze, ntabwo ibyanyu ari ukuvuga gusa, ngendeye ibi bikorwa. Bose tugeze ese? Mwari Ikirere se, abambere bazamutse byanze, twe dusigaye. Tangira ahubwo. Genda shaka ko mwigaragaza muri kamagambo. Niba munyereka ko mushoboye, nimubyerekane mbibone, cyangwa njye mbereke igikorwa. Mugire vuba munyereke mwabapfa. Turashize none. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. It was at this moment that he knew. Replay! Just replay! Yeah, replay! Babarira bro, babarira. Turavukana wa mukobwa, ndamusize mu Taka kuri nyoko. Muravukana he gitangiye Izo mpamvu kumwitirira? Cyaguma cyinshi intege kimbwira ngo ntabyo ndi bushobore kubera ko kizi kuguruka. Yesu Uzi ko we, mbonye ruzamuka Yesu. usanga. Yesu we, Yesu Nitwe we. dusigaye. Muri mu biki? Ubone mu bicu namwe. Mu bicu. Ya baba we, ya baba we. Ntukagira ubwoba, wamaheruwe urumva ntabasha kuguruka. Ese niba ubundi bazamuka? Ngana bazamuka byari. Naziraga iki we? Ako ntukagira ubwoba bro. Ikarenge kwisafuriya nibwo uzamuka. Baba we. Kubita. Kubita. Ariko boss utazanambura nibwo kwamenye umwana. Ntabwo byakora. Uzambura nibwo kwamenye, ntabwo byananira shefu. Baze nambara inkweto zanjye nazisiga ku isi kwana. Ngiye mu ijuru koko ntapfuye. Ayayayaya. Uyu nguyu. Ah, ziba. Ziba. Mwemeze. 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 Ya baba we. Biranze. Photo, no be juju be that. Vayo nsige ku isi nawe nakundi. Ariko muri mu biki? Ngawe komeza. Ndaje ndakwereke ko ugiye mvuka n'umukobwa yazamutse ku isi. Ndahita mbyemera pe. Ko dutangana. Ese na baso biragenda. Zamuka. Basi biragenda si ni fo. Sister wanjye ntabwo mubonye azamuka. Nyaruka nyaruka. Ha? Njye noneho genda aza yewe ngiye kugenda direct. Ya. Mwemeze se. Ndakwiye. Agahuru k'imbwa karahiye. Mwihangane mwe, ntacyo mushoboye. Ntabwo ushoboye nyoko. Urashoboye se? Cyahe. None ubwo. Nta nzoga nzonye. Pe.